Emva Marina ndamukunda. Marina muri interview yigeze gukora yavuze yuko akunda abagabo bafite amafaranga n'abagabo bazi akazi. Ubwo akazi mvuze urakumva. So wowe ni iki ushoboye muri ibyo ngibyo ku buryo wakemeza Marina? Ok, rakoze. Umva, ndabizi kunyaza, ya ndabizi. Sibyo ashaka nabimuhereza. Marina ndamwemera bya danger. Ndabizi, bona amazi nkayasesa bya danger, nkayakubita, ebana agahamagara na Yesu Mariya we hejuru. Uyu munsi ndashaka kuganira n'abasore. Niko mwa basore we, umukobwa uteka sate. Iyo mwajije umukobwa ngo ese uzi guteka, avuga ko azi guteka, ukomeza kubihakanya ngo reba izo nzara zawe, ngo reba ukuntu usa. Umukobwa uteka sate, niko afite karoti ku matwi se? Afite tungurusumu ku mazuru se? Afite inyanya mu maso se? Ibishishwa by'igitoki se yikoreye ku mutwe? Umukobwa uteka sate, niko mumbwire, ajya ateka asa n'agumana amakakama mu ntoki, cyangwa ajya ateka nk'umwari muzima, akaraba, agira iyo suku, asanga asa neza? Ariko ubundi mwa basore bite byanyu, aho uri mwitiranya ibintu? Umukobwa uteka sate. Uzabigerageze urebe ko ntabikora, nzabikora neza cyane. Porno, mbwiza ukuri, na porno wayikina kubera akazi? Porno, hari n'ikindi kibi kirenze porno, nacyo nagikora. Ubwo rero kuvuga ngo porno, porno nyine wishyuwe wanjye nayikina. Ubwo nyine nshaka ibogari nyine ikabirangiza. Si ushobora bwa bushyuhe ufite akaguhita agukubita kizimyamwoto, ewana amazi akamena ibintu byose, wasake zikavura. Ahubwo indaye bariya bita indani nabo batanga ikuma neza. Iyo uvuze ngo ikuma, ubivuze mu Giswahili, nko mu Kinyarwanda nimba twabyera ni iki? Ni ikuma nyine, ni hariya hasi, hari aha boro ujya winjiza nyine tu, hahandi usanga hanyerera afite ururenda. Ariko ikibazo, ahantu hanyura umutwe w'umuntu gute se wumva ko ari akantu kanyu kaza ka urumva nyine uko kaza kose ukameze nyine kinjiramo nyine tu kwaga, kandi tuba dushaka nyine babandi bakubita impyiko bakazinyeganyeza. Hari posture abakobwa bavuga ngo bakunda iyo umuntu ari mu gitanda. Ak'inyuma. Ngo wigeze kubaho mu maso uzi eba mu maso urabyatari byatari ariko? Ya, nigeze kubikoraho. Iryo ni igare, iryo ni igare, atwaza, atwaza, atwaza. Impamvu mvuga ko noroshye ni uko umubiri wanjye n'iyo uwukoze uba wumva woroshye, n'iyo nkuzunguje nyine urizunguza, uba ubona nk'ishashi uyishyizemo amazi ukagira gutya. Amazi yuzuyemo. Amazi aruzuye, ni isoko. Wa Mukagatare uko mbizi ni umukobwa nyine udashobora gushimisha umugabo, bagera kuri ya gahunda yakubita akumva ni wo gufata se ubwiki, ni wo gufata intoki ukazijomba mu maboko. Yesu we! Ariko wa wundi wa Nyanja nyine ni wa wundi ukubita nyine ukumva ko nyine Indaya mbaye! Ukumva ko nyine Byinshi, ibi byose n'uyu nguyu.